uruzinduko dukoze kugira ngo tuze gushyigikira inzego zatowe kuzifasha kuziha umurongo ndetse no kubibutsa inshingano nyamukuru yo gushyira umuturage ku isonga minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ugatabaza jean marie vianney usobanura impamvu y'uruzinduko rwe rw'iminsi ibiri arimo kugirira mu karere ka gakenke umunsi wa mbere yawuhariye gutangiza no gusura bimwe mu bikorwa remezo no kuganira n'abayobozi b'akarere bari hafi cyane y'abaturage ku ikubitiro yatashye ikiraro cyo mu kirere giherereye murenge wa gashenyi kireshya na metero mirongo icyenda na zirindwi kikaba cyaratwaye miliyoni ijana na cumi n'ebyiri z'amafaranga y'u rwanda yanasuye imirimo yo gukora umuhanda gakenke gashenyi ureshya na kilometero cumi n'icyenda ishuri ryambuga riherereye murenge wa nemba areba imirire y'abana ku ishuri anataha urukuta ntangabutumwa mu nima ku bumwe n'ubwiyunge mu karere ka gakenke n'inyubako nshya y'ibiro by'akarere ka gakenke yuzuye itwaye akayabo ka miliyari imwe na miliyoni magana atanu mirongo itanu z'amafaranga y'u rwanda muri rusange ibi ni ibikorwa byishimirwa cyane n'abaturage imvura yararwaga tukabura aho tunyura tugiye mu isambu ubwo hari na benshi bagiye barwamo amazi kakabajyana iki kiraro cyaradufashije iyo imvura iguye turambuka neza nta kibazo dufite umudendezo iki kiraro rero turashimira uwakiduhaye paul kagame tumuhaye amashyi urabona abaturage bacu bakunda kurema isoko rya gakenke tujyanye n'irya base tujyanyeyo imyaka twejeje urumva nk'igihe tutabaga dufite ikiraro twabaga dufite inzitizi yo kugeza umusaruro wacu ku isoko uko bikwiye ariko ubaho ikiraro ucuzuriye nta kibazo umusaruro tuwugemurira ku isoko igihe twarishimye cyane mbere ntawe twabonaga batunyera ibintu twasangaga imvura yaragwaga imigezi ugasanga yuzuye tukabura aho tunyuza imitwaro tukabura aho twambukira mbera hasi gahagarara tukabura iyo duca tugakora umuganda tukigwa turatunda ibiti turi gutinda ibiraro tukageza saa munani ejo imvura ikongera ikagura ibiraro bikagenda ariko ubu ngubu nta kibazo ubu baradukore rwose turareba isoko nta kibazo mbere hasi iragenda ikaramba nta kibazo turagenda nta kibazo n'imitwaro yacu rwose nta kibazo mwarakoze cyane rwose turishimye cyane nyuma yo gusura ibi bikorwa minisitiri gatabazi bari kumwe n'abandi bayobozi mu nzego zitandukanye yagiranye ibiganiro n'abakozi b'akarere ka gakenke n'abandi bo mu nzego zegereye hafi abaturage minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu aragaruka ku byo yaganiriye nabo hanyuma ariko no kubafasha kugira ngo tubagire inama ku bijyanye n'imiyoborere myiza ikwiriye abaturage imiyoborere ishyira umuturage ku isonga aho bagomba kumva umuturage bagakemura ibibazo by'abaturage tukavanaho guserageza abaturage ndetse tugashaka n'ibindi bikorwa bindi bishya bishobora gutanga akazi ku bantu benshi kugira ngo abaturage babone imirimo babone ibibatunga bibateza imbere twabagira inama y'uko rwose abaturage bose abayobozi dufata tukarwanya isuri iyi misozi tugacupa imirwanyasuri ku buryo umwaka umwe imyaka ibiri izajya kurangira nta misozi ikimanuka igitwara abaturage ni ibiganiro byishimiwe n'aba bakozi bahamya ko byongeye kubahwitura ubwo rero buriya ziriya nama ni izo kuduhwitura kandi guhwitura ni ngombwa ni na byiza buriya turarushaho gukora uko tunoza imirimo twakoraga buryo bwiza tuzakiriye neza cyane kuko atugiriye inama ko tugomba gukomeza kunoza serivisi tukegera abaturage tugaranira ko umuturage ahora isonga ku rundi ruhande ariko minisitiri gatabazi yashimye ko abaturage bagakenye hari abakozi abasaba gukomeza gushyiramo imbaraga ngo kuko urugendo rukiri rurerure ndagira ngo tubashimire abaturage bagakenye akaba turabashimira n'uburyo bigaragaje mu bijyanye na mituweli nibo mbere mu gihugu ejo heza nibo mbere mu gihugu ni ibintu bidasanzwe biba bifite ibipimo twajyayo rero twibashimira ariko tubabwira ngo abakomeza bashyiremo imbaraga kuko urugendo rura rurerure ku munsi wa kabiri w'uruzinduko rwa minisitiri gatabazi mu karere ka gakenke biteganyijwe ko kuri uyu wa gatandatu afungura umwiherero w’inama Njyanama y'akarere ka gakenke akanagirana nabo ibiganiro birambuye uw'imani manweri televiziyo y'u rwanda mu karere ka gakenke